data tanyuze muri iyo nzira nzira ubukira nzambwira kunyuramo munyure muri iyo nzira nzira ikuri n'ubugingo nawe ujya kwa data tanyuze muri iyo nzira nzira ubukira nzambwira kunyuramo Ugarinzira ifunganye Ugarinzira iri mama wa menshi ari kwama herezo ya ingani gomijuru Ugarinzira imi bigeragezo byinshi imitego satani tangiza bagenzi Umagarari kigabo urwa n'intambara yo kunesha hafi kugera mu ijuriyo ugari inzira irimo ibigeragezo byinshi imitego satani atangiza abagenzi uhagarara ikigabo urwa n'intambara yo kunesha turi hafi kugera mu ijuriyo munyure muri iyo nzira Nzira ikuri n'ubugingo nawe ujya kwa data tanyuze muri iyo nzira nzira ubukira nzambwira kunyuramo munyure muri iyo nzira nzira ikuri n'ubugingo nawe ujya kwa data tanyuze muri iyo nzira yagutse cyane irimo ikivunge cy'abantu benshi cyane bakunze iby'isi abirutishije iby'ijuru bafite ishusho yo kwera bahakana imbaraga zako uzabonamo abavuga butumwa barindwi baririmba bakabwiriza ibyo badakora uzabonamo abakunda gukora ibibi gusa bakunda kubeshya bakanagukora ariko abazi Imana yabo bazakomera nibamara gukomera bakora iby'ubutwari ariko abazi Imana yabo bazakomera nibamara gukomera bakora iby'ubutwari ariko abazi Imana yabo bazakomera nibamara gukomera bakora iby'ubutwari muri iyo nzira iyo nzira izamira ukwera n'ubukiranuka abantu imitima nawe ujya kwa data tanyuze muri iyo nzira tanyuze muri iyo nzira nzira ubukira nzambwira kuri iri jambo tugiye kuganira kugira gute hebe gutunga ubugingo buzima mu bihe byose iyo tuvuga ibihe byose ni igihe urwaye ni igihe uri muzima cyo si igihe kimwe se hari igihe cyo kurwara hari igihe cyo kuba muzima hari igihe cyo gukena hari igihe cyo gukira ukagukira kandi hakaba n'ibihe wishima hakaba n'ikindi gihe ubabara hakaba igihe wangwa n'abantu hakaba ikindi gihe umustara abantu bakakumenya bakamenya uri we
batarumva ijwi ryawe nimba uri umuririmbyi ukirangirire ubwo nyine kirirema ariko icyo ni igihe cyawe niko navuga ariko ndashaka yuko muri icyo gihe ibihe bitandukanye sinabivuga ngo mbirangize ariko icy'ingenzi shaka yuko tuganira ni ukugira ubugingo buzima ubugingo buzima butandukanye no kugira umubiri muzima turi kumwe haleluya ubundi umuntu agizwe n'ibice bitatu hari umubiri hari umwuka hari ubugingo rero ntabwo nza kuvuga umwuka kandi ntabwo njya kuvuga cyane ku mubiri ariko ndavuga ku bugingo kugira ngo unyere ku bugingo birakomeye ubugingo ubundi ni amaraso imana yigeze kukubwira abisirayeli iravuga ngo ntimukarye inyamaswa ngo muyiryane ubugingo bwayo mu maraso niho harimo ubugingo iyo ujya kwa muganga hari ikintu bapima barareba niba amaraso yawe yaratukuye hakindi bakora iyo barenze muri za mikorosikope baravuga ngo oya ufite indwara ndashaka kukubwira ku bugingo bwo mu mwuka ubugingo bw'umukristo haleluya burya abakristo nabo bafite ubugingo ubungubu nta kindi nta yindi terimometere nta yindi mikorosikope tuzana ngo turebe turifashishije ijambo ry'imana turebe ko ubugingo ufite aho ngaho wicaye kuri iyo ntebe nawe uri mu nguni iriya nawe uri iriya turebe niba ubugingo bwawe ari buzima turaburebera kuki turareba neza uko ijambo ritubwira niryo riza gutanga igisubizo ritubwira ubugingo buzima ubwo ariko haleluya haleluya yesu nashimwe cyane ubugingo umurongo wa mbere twasomye watubwiye ngo ubugingo bwanje buracyari buzima siko twasomye dutangira uwo ni nde wavugaga ayo magambo ni umugabo witwa yobu ngira ngo abantu bose yabaye indirimbo ku isi kuko yobu ari umunyabyago yobu bamuvuga mu kiriyo kugira ngo ahumurize imitima y'abantu bagize ibyago ariko reka tubanze turebe cyatumye avuga ngo ubugingo bwanjye buracyari buzima haleluya haleluya ubwo ni ubuhanuzi iyo tuvuga ijambo ry'imana iyi ni impumeko y'imana ntabwo imana ari kwandikira ijambo ngo ubugingo bwa yobu ni buzima atari buzima ubwo bwari buzima ariko yabuze umubiri nanze gusoma ibyanditswe byinshi tajya kubarambya ujye gusoma igice cya 16 cya yobu uzasanga yaravuze ngo mana wangize intego abarashi barandashe bamenye insiko kandi ngo indurwe zanjye zisanze hasi ninyojwe n'abantu bose nasuzuguwe n'abantu bose kandi nta wundi wabigizemo uruhare ni wowe witeka ko turajyana uyu ni yobu rero tujya kuganira yobu mu gice cya mbere biratubwira ngo mu gihugu cya usi hari umugabo witwa yobu kandi uwo mugabo yari umukire yari atunze intama 70,000 ingamiya 300 amapfizi yo guhingisha sinzi amatare yageraga uko angana 1,000 ingamiya z'ingore 500 yari afite abahungu 7 yari afite abakobwa 3 yari afite abagaragu benshi haleluya haleluya bibiri ikatubwira ngo yari akomeye kuruta abantu bose b'iburasirazuba hepfo akatubwira ngo muri izo bintu yari umukiranutsi utunganye wubaha imana akirinda ibibi haleluya oya ndashaka ko munyumva ndashaka kunyumva nawe nawe ureba hirya haleluya haleluya ugeretse kuri izo bigaragara
yari afite ibintu bitatu yibitseho. Ijambo rya mbere yari umukiranutsi utungana. Byose rimwe se? Haleluya. Ijambo rya kabiri yubahaga Imana. Ijambo rya gatatu yirindaga ibibi. Bibiliya ikaduhamiriza neza yuko ibyo bintu Imana yari ibimuziho. Satani ageze ngo aho abana b'Imana bashengereye ngo Satani ngo aregera Imana amaze wamboni uvuye he Satani? Ati mvuye mu isi kwiza kwitambagiramo nazengurutse nazerereye ahantu hose. Aha, amakuru si yo ngiyo wiriwe ti nisawa. Nta muntu wabonye witwa Yobu. Haleluya. Ntabwo wigeze unyura ku rugo rwo kwa Yobu ngo undebere uko ameze. Uwo muntu uko tumuzi hano mu ijuru. Haleluya. Uko tuzi yo ni umukiranutsi utunga. Ijambo rya kane yubaha Imana. Ijambo rya gatatu yirinda ibibi. Waba wamubonye? Ati rwose namubonye. Satani ngo njye gusubiza Imana avuga ngo ya uwo muntu tubwire ngo igituma kubaha nuko yahiriwe mu nzira zose. Ko turajyana? Nuko wamuhaye ibihe byiza yageze mu bisubizo. Umuntu yatunga intama 70,000 agatunga ingamiya 500,000 ingamiya 300,000 agatunga ingamiya z'ingore cyangwa se indogobe z'ingore 500,000 akaba afite imfizi zo guhinga 1,000 akaba yarazaye abahungu n'abakobwa akaba afite abagaragu abantu bose bakamwubaha wagira ngo ni ukugukiranukira cyangwa se n'ibiriya ahanga amaso akagira ngo none ukajya ngo none arakubaha Imana kuko isi ubugingo bwacu. Haleluya. Kuko isi mu mutima wawe. Imana yari yarapimye ubukiranutsi bwayo ipima no kuyubaha kwayo ipima n'andi magambo tuvuze ngo kwirinda ibibi ibona ati biva mu bwinshi bw'ibidatunze. Haleluya. Haleluya. Imana yitegereje ibona Yobu atunze ubugingo buzima muri we. Ibwira Satani ngo genda ndabiguhaye ariko ubugingo ntubukorewe. Ikindi Imana idashobora kurekura ni ubugingo bwawe. Ntiyakora ikosa ngo ikurekure. Haleluya. Yesu nashimwe. Bibiliya ivuga ngo Satani aramubwira ati se none se wanyemerera akabikora kugira ngo duhinyuze kugira ngo turebe nimba koko Yobu akwemera. Tugenda rwose ndabiguhaye. Abasabeya abahehe ntitutinde aho ngaho. Ibintu bya Yobu byose birasha za ngamiya tumaze kuvuga na za ntama na ya mapfizi n'abana b'abahungu n'abakobwa byose byose birashira mu rugo rwa Yobu hasigara Yobu n'umudamu. Umudamu aramuhindukirira mu bice 290 birema buse yewe mutware wanjye yewe mugabo wanjye uracyakomeje gukiranuka watutse Imana ukitira ku bintu bidushizeho. Dore uriya mugore yari afite navuga ngo kwizera kwe kwari gushingiye mu mutungo bari bafite. Buriya aba aratakaye ikizamini kiba kiramututse. Ni ukuvuga ngo we naho kwizera kwe kwagarukiye. Aravuga ati rwose njyewe maze kubona ibintu byatubayeho kandi ukomeza gukiranuka njyewe mbivuyemo. Ninkaba yavuze ati mbivuyemo iyi si Imana yakora bene ingingo. Ariko iyo baravuga ngo buriya uvuze ko umwe mu bapfapfa. Dore Imana yaduhaye ibyiza turiho tuguwe neza. Ese ntiyaduha n'imbaro nawe ngo uyitugeragerezemo. Haleluya. Haleluya. Turacyari kumwe yego. Yobu ntiyacumuza ururimi rwe. Yobu afata urukishute n'iki Satani akomeza kumurega. Imana yavuze ngo genda n'uwo mubiri nawe uguhaye nawe urarwara arangije. Niho yavuze aya magambo twasoma.
Haleluya. Haleluya. Muri gice cya 27 yaravuze ngo ndarahira ishobora byose. Niyo yanyinye. Ibyari bikzeptere. Ibyari bimukwiriye. Kandi ngo Uwiteka niwe wankozeho. Aza kumuga ngo nubwo zose zashize. Ubugingo bwanje buracyari buzima. Muri busigaje muri uru rugo n'ubugingo buzima. Haleluya. Ibindi byarashize. Aramanuka aravuga ngo kugeza ubwo nzapfa. Sizikuraho kuba inyangamugayo. Haleluya. Kandi ntabwo umutima wanjye uzagira icyo ushije. Kiriho. Ikindi aravuga ngo gukiranuka kwanjye. Ngize gute? Ndagukomeje. Urabona icyo gihe aragezemo? Inguni y'ubuzima aragezemo. Ariko akomeza kugira ubugingo buzima. Niba navuze ngo tuvugire ijambo rivuga ngo kugira ubugingo buzima mu bihe byose. Yobu agitunze yari afite ubugingo buzima. Akenye agira ubugingo buzima. Umubiri we urwaye agira ubugingo buzima. Imana imutangira ubuhamya. Dushatse twakomeza tugasoma mu bice bya 42. Biravuga ngo nziko ushobora byose ntakibasha kurogoya imigambi yawe. Ariko ku murongo we baravuga ngo Yobu niwe nemera. Haleluya. Imana yamwemeye nyuma y'izo bibazo byose. Yari afite ubugingo buzima. Tujye kwifashisha ingero nkeya kugira ngo twihute. Ubundi ubugingo buzima ni iki? Ubugingo, kuba ufite ubugingo, hari ibiburanga ni bitatu. Ubwo bugingo buzima burangwa no gukiranuka. Haleluya. Gukiranuka, icyo tuvuze gukiranuka, na wa munzani bajya banyonga. Reka tuvugeho n'abandi batari hano hano. Cyangwa se waba uri hano. Kurya, burya, tuba wakiranuka. Gukiranuka, ni ugukiranuka. Ni ukuvuga ngo nimba uri umukontable cyangwa se uri umubitsi w'amafaranga. Amafaranga akinjira menshi ku buryo umukoresha wawe ataba yiteguye gukontorora mu tuntu twose. Icyo gihe wowe yuko ufite gukiranuka, amafaranga yose urayamumurikira ukamwibutsa neza atazi nguko gukiranuka. Kuko gukiranuka ntibisaba ngo umuntu akiranuke abantu bamureba. Oya, abantu bakureba aho wakiranuka byoroshye. Ariko gukiranuka umuntu akiranuka ari no mu cyumba cye. Sinzi niba muzumvise. Murabyumva? Haleluya. Umuntu akiranuka batarepesi. Umuntu akiranuka ari mu isoko. Umuntu akiranuka arimo kwandika amafatire. Umuntu akiranuka ari mu kindi gihugu aho abanyarwanda benshi batari. Umuntu akiranuka ibintu zashize yaba uraye agakiranuka. Haleluya. Ntiwibe watora n'amafaranga ukayasubiza nyirayo kandi wabuze n'ijana ryo gutegesha. Gukiranuka. Haleluya. Amen. Gukiranuka ni ugukora iby'Imana ishaka. Uko ijambo ry'Imana ritubwira ukabikiranukamo. Turifashije ingero z'abantu bangahe. Muri uko kugira ubugingo buzima twari tumaze gukiranuka, uyu ni Yobu yarakiranutse. Reka tuvuge Aburahamu. Aburahamu ikintu kimuranga cyane no kubaha Imana. Haleluya. Uyu mugabo yari afite ubugingo buzima. Ariko ikintu kiza ku isonga ni ukubaha Imana. Kandi muri ya magambo atatu twavuze harimo amagambo avuga ngo gukiranuka, kubaha Imana, kwirinda ibibi. Ndasaba protokole ntihagire umuntu ko usubira kunyura hanyuma imbere. Abyumva? Nihangane. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Bibiliya iratubwira ngo Aburahamu Imana iramuhamagara gukura muri buriya Abakaludaya. Irabayira mujyana arabyemera aragiye ageze mu gihugu Imana
asangwa nta mwana agira w'umuhungu. Eliyazari niwe babana. Aburahamu Imana imuha isezerano yuko bazabyara umwana w'umuhungu. Ariko biratinda. Yari yawe afite imyaka muri za 75. Yasohojwe ateze mu myaka ijana. Urumva ko zari zaratinze. Umwana aragira gute? Arakura. Amaze gukura. Bibiliya itubwira ko Imana igerageza nde Abraham. Hari abantu bazakunda kuvuga ngo hari abantu bazakunda kuvuga ngo umuntu yakubaha Imana koko kugeza mu rugo rwe. Bibiliya iratubwira ngo Abrahamu muzo yakoze Imana irazira mugerageza. Hari igihe Imana ishaka kureba yuko uyikunda. Nta munyeshuri uza mu ishuri rindi atanyuze muri egisamu. Bibaho se? Bibaho yewe? Amashuri nibitseho niko n'ibizamini nakoze bingana. Aleluya. Nande si ibizamini nizo byinshi kuri ayo mashuri. Kuko mu ishuri rimwe habamo amasomo yagera ku 10 nangahe. Kandi ayo masomo yose ndasabwa kuyatsinda kabona kwibuka. Imana nimba tuzajya mu ishuri. Hari amasomo dukwiye gutsinda. Abrahamu Imana imaze kumugeza muri icyo gihugu. Imusohoreje amasezerano. Abrahamu ari amena na Sara ari amena. Aleluya. Dufite Isaka wacu. Niba tuzaraga ibintu, niba uzatugusha neza, niba uzampamba ibintu nk'ibyo. Ariko dore uko zagenze. Imana imaze kubona umunyenga arimo w'ubuzima. Haleluya. Yari afite abagaragu bariya ba Eliyazari twatuvuze, yari afite ingamiya, yari afite ubutunzi bwinshi cyane. Ari kumwe n'umwana we w'isezerano Imana yamubwiye. Umwana uzirutse mwiza cyane ku buryo yavukaga akabanza akajya kureba Isaka niba yazutse, na Sara bakabanza bakitegereza Isaka. Imana ibonye yuko bareba cyane Isaka, uwo munsi iramanuka. Imana iteye ubwoba. Imana iteye ubwoba. Hari igihe twari twicaye aha ngaha nkibaza ngo hari abantu bazakunda kuza hano ariko gutamporiza nko kubura imirimo bakora ngo ari waza ahantu ngo yumve. Imana imuza, imuzaho bari mu munyenga w'ibyishimo wo gusohorezwa amasezerano. Hanyuma iramubwira ngo Abrahamu, Abrahamu ati karamenya ko. Haleluya. Amubwira ngo jyana umwana wawe ukunde. Mwumve na ni ukuri aramukunda. Yesu nashimwe cyane. Jyana umwana wawe ukunda kandi w'ikinege. Hagira mukuru we, hagira murumuna. Umujyane ujye kumutamba ku musozi wa Moriya. Ahantu ni bukwereke uzagira urugendo rw'iminsi itatu ubitekereza. Jyana umwana wawe turebe nimba ufite agaciro nini. Fite agaciro njyewe n'umwana w'ikinege. Ninde Imana ishimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Abrahamu nta jambo yongeyeho yabwiye na Sara. Oya, mu gitondo cya kare Imana ishimwe niba hari ijambo riba rinezeye ni iri ngiri ngo kare kare mu gitondo. Oh, haleluya. Kare kare mu gitondo yasingwi abagaragu babiri n'indogobe ebyiri ahamagara na Isaka abwira abagaragu bati nimushyire izingwi kuri izi ndogobe tugende. Isaka amushyira imbere tugende tujye ku musozi wa Moriya. Bari baramenyereye gutamba ibitambo, baragenda umunsi wa mbere, wa kabiri, wa gatatu ngo agere gutya abona umusozi Imana yamubwiye gutambiraho Isaka. Arabatuye umusozi n'uw'amateka. Ngiye gukora ikintu kidasanzwe. Kwica umwana wanjye, abagaragu bahari baramfata banyicaho.
Zaburi n'umwana wari ukunzwe muri iyo famiye n'abagaragu bakundaga Isaka. Arababwira ati nimuhagarara aha muguma aha n'indogobe ariko mwumve ijwi, mwumve n'icumi umushyo. Bibiliya itubwira ngo baragenda basigara aho, ati turabagarukaho ngo bagere mu nzira umwana wa Zasa. Arababwira ati ese papa ko tujyanye twembi gusa nta ntama wazanye, ahari wumvye uyu mugabo rwose ntahari ntarimo gutekereza intambi ye. Ijambo rya mbere ko ndabona ingwi, izi ngwi zo tugira gute, izi ngwi nizo gutwika gitaha. Ariko uyu umwana w'intama ari hehe? N'umushyo turawufite. Ariko Aburahamu ngo asubiza umugara umwana wiwe aramubwira ngo Uwiteka ribwire ngo Yesu nashimye twihuta. Agezeyo abuha Isaka. Isaka abanza kuraba none nk'ibikino se papa kurangirisha atoya bite se byagenze gute papa? Amubwiye ati buriya Imana yambwiye kugutanga. Imana imwe wambwiye ati ngo ugire gute papa? Ngo nkwice, ngo utwike, kwicisha igicuma izi nkwi twazanye ni izawe. Isaka ngira ngo yaraboroze yararize sinzi uko byagenze, ariko Bibiliya itubwira ngo aramuboha. Aboha Isaka arangije amushyira ku ngwi. Ingwi bari bamaze gusana igicaniro neza bashyizeho ingwi, hari hasigaye Isaka. Isa aramuboha araza amurambika ku ngwi, arangije amufata mu maso, hanyuma azamura cya cyuma cyangwa se wa mushyo akimanitse ngo amwice. Ijwi rivugira mu ijuru, haleluya, haleluya. Ndavuga ngo Aburahamu aritaba ati karabe, ndirahiye n'uwite, haleluya, kuko utangiye umwana wawe. Ndabimenye ni kuko Yesu nashimye cyane, kandi ndabimenye yuko yubaha. Ubugingo buzima ni ukubaha Imana. Tukongereho ijambo Imana nivuga uzakubwira ngo ndiyo wawe. Tugashyireho irindi jambo na Aburahamu ukubaha Imana ntari indi jambo yakoze yafashe Isaka akagutanga. Birinze tugira ngo yavuga ngo bwuzutse mu mutima we yari yamwishe nsanzarangiye, ariko yari yiringiye Imana akavuga ngo nimara kumutwika, haleluya, muri we harava mu ndisa yizeruzu. Yesu nashimye cyane, haleluya. Nk'uko ubugingo buzima turimo tuvuga, gutunga ubugingo buzima mu bihe byose bisubizo no mu bigeragezo, kwiye gutunga ubugingo buzima. Kwihute turebe umuntu wirinze ibibi nawe wari ufite ubugingo buzima. Ni umugabo twasomye witwa Daniyeli igice cya mbere umurongo wa munani. Reka dutangire nka ku murongo wa mbere. Daniyeli yaranyazwe, yari umunyagano, ayo mateka murayazi, baje i Babiloni. Daniyeli agezeyo amenya ko ari umuyuda. Yesu nashimye cyane, haleluya. Aravuga ngo singomba kwiyanduza, hari ibintu birimo kutwanduza. Iyi vino y'umwami, uyu musawumwani, reka mbireke. Arabigambirira abigeraho ko ndihuta. Yesu nashimye cyane, ariko ukuntu yabigezeho, yari afite ubugingo buzima, yanga kunywa ku nzoga y'umwami cyangwa se kuri vino umwami yanywaga. Bukeye kubera kwirinda ibibi kwe, haleluya, yabaye muri icyo gihugu umwami ngo atekereza ngo kugabura icyo gihugu cyangwa se iyo ampire ubwo bwami bw'i Babiloni, ngo agabanyemo intara zagera kuri 120, ariko ngo akuza abatware, muri abo batware ashyiraho abantu 3 b'abatware bakomeye, kugira ngo yarebaga intara 40, undi 40, undi 40.
uko ntekereza muri aba batatu haza umugabo umugabo witwa Daniel umwami arareba muri aba bagabo bose abona Daniel ni wakwiye gushyira muri abo batatu biriya ntizitubwira abandi babiri amazina yabo ariko izitubwira uyu mugabo witwa Daniel muri ubwo butware bw'abagabo batatu bagomba kuyobora empire cyangwa se icyari Babiloni y'icyo gihe Daniel amaze kugera ku butegetsi basoma seve yiwe cyangwa se umwirondoro basanga ni umunyagano ko turajya haleluya mwasinziriye mwasinziriye turi maso basoma seve yiwe basanga ni umuntu wabuye ni umunyage ni umuntu ufite aderese y'abayuda birya batware bamwe batware bakomeye bo muri ubwo bwami birabake birabake ariko uyu mugabo ni gute aturyanya igihugu umuntu w'umunyagano niwe niwe umerita kuvuga ngo afate muri aba bagabo batatu aba ari bubona muri aba batatu ntabwo byumvikana ntabwo byumvikana twebwe turi ba kavukiro baha muri Babiloni kwiza amashuri amwe ni gute Daniyeli bamukuza bene aka kageni akaba atonye imbere y'imana bajya inama baravuga ngo rero mureke dushake amafuti yo kumurega kugira ngo bazamukure kuri iriya tebe bakora icyo bita risaci cyangwa se bakora ubushakashatsi mu byo yavugaga haleluya haleluya nimurambirwa mu byaterekera gutyo reka nihute bashakisha mu magambo ajya avuga bashakisha abazataramira bashakisha izindi nshuti yagira bashakisha umwirondoro we muri karitsiye bashakisha ubuhamya bwe babura igicumuro imana ishimwe bagira guteye ni ukuri babura ikosa ese ubu tubushakishije nawe twandikwe ubu nkakugendaho kanyura muri rya karitsiye utazi ko nahanyuze sinasanga aho uhagaze Daniyeli bamushyiraho inyetsi Daniyeli bamushyiraho bagenza abantu bazi kureba neza Daniyeli basanga ni umuntu wirinda ikibi haleluya Daniyeli barananiwe aho ikosa ese tuzavuga iki kugira ngo abe kuri iriya ntebe tuzavuga iki baragaruka ijambo ry'imana tubwira ngo babura igicumuro barangije baravuga ati Daniyeli akunda gusenga imana haleluya icyaduha ngo bakuboneho kuza ukunda gusenga imana cyangwa ukagira bene iyo kagiti haleluya naho bamufatiye aho ngaho ureke bazahagufatira yesu ntashimwe cyane barangije ngo bareze basanga Daniyeli asenga gatatu mu munsi buri munsi buri munsi buri munsi buri munsi aha ngicyo cyo gucumura cyo ngo babo ngo iryo ni ryo kosa babo baravuga ati tumutegere hariya tuzamufatisha izo zose tuvuge yuko umwami dore ko abantu bakunda icyubahiro asengwe mu minsi mirongo itatu cyangwa irindi mani se nka Daniyeli tuzamutegeka gusenga umwami nazanga ubwo nyine bazamuta mu gihugu intare Daniyeli ngo abo bagabo baragenda babwira umwami ati nyakubahwa twebwe abatware b'intebe bo muri iyi guverinema bo muri ubu butware bwawe twarize dusanga ibikwiriye ni ibi ngibi ukwiye gusengwa ko turajyana gupfukama ibigogosi urakomeye urakomeye mu minsi mirongo itatu ni wowe nta wundi ariko uzagira indi mana asenga tuzamufata ikumute mu rwobo rw'intare ati rwose kandi urabizi yuko amategeko y'abamedi n'abaperesi ntazavugururwa numara gusinya iryo tegeko rigiyeho rwose n'iryo teka hanyuma uzarihinyura azatabwe mu rwobo rw'intare niyo purizo bari bafite ibo ngira ngo bari bafite abantu benshi umunyabyaha yarazaga bakamujugunya zari ibyo kujya z'intare abantu bose babonye bagomba gukura muri iyo guverinema babashiriraga intare hanyuma
umwami yumva nyine n'ishema bamuhaye naho bamuteza umutego kugira ngo barebe niba bafatisha Daniyeli si uko bari bakuza umwami rekada si uko bari bubasha umwami rekada ni ishari ryari ribateye kugira ngo barebe niba bafata Daniyeli birangije baranagufashe ko mu gitondo cya kare bati umwami amaze kurisinya ati okay bagiye bingiza kwa Daniyeli ngo barebe ya masaha akunda gusenga basanga Daniyeli arapfukamye Yesu nashimwe cyane haleluya basanga arasenga bariruka ndetse harya nyagasani ko avuze yuko muzasenga ikindi atari wowe azatabwa mu rugo intara ati gipfo koko ntarabisinyiye aha dore wa munyagano rero nguyu Daniyeli twasanze asenga kandi noneho yakinguye n'amadirisha yerekeye iwabo i Yerusalemu Yesu mu cyane arangije umwami ngo ararakara cyane arababara rero mwari mwanteze kugira ngo tuzatange Daniyeli mugoroba intara ati nibyo kera warisinye nta kibazo nyine azatabwamo baramwerurira none umwami aba urutagira kuko nta mategeko bari baravuze ngo ntavuge ubuzima baramufata bamuta mu rwobo rw'intara ry'Imana yamukiza Yesu nashimwe cyane haleluya uyu mugabo yari afite ubugingo buzima mu iherezo rye haleluya Imana aramubwiye ngo igendere Daniyeli uzahagarara mu mugabane wawe iyo minsi nishimye Yesu nashimwe nihuta rero nihuta kugira ngo tuze kumva amagambo y'Imana nandi ubugingo buzima twavuze twasomye amagambo avuga ngo Yesu asubiza koma aramubwira ngo ni inzira n'ukuri n'ubugingo aho ujya kwa data ntakujyanye haleluya ubugingo tuvuga ni ugutunga Yesu mu bugingo bwawe ubugingo buzima ni ugutunga Yesu muzima muri wowe hari ibintu bitatu bizakubaho Yesu nashimwe cyane haleluya ijambo rya mbere azagushyiramo ubutwari nutunga Kristo muri wowe uzaba intwari yaravuze guhere kuri Yohana Umubatiza ukageza ubu ngubu ngo ubwami bw'Imana buratwarane ngo kandi ntwarane umugisha mu Mana iyo umuntu afite ubugingo buzima aba intwari iyo umuntu abitse Yesu muri we aba intwari iyo usomye nasomye igitabo cyitwa Guteshwa kwa ajili ya Kristo cyanditswe n'umugabo witwa ngo ni Wulbrand mu bihugu z'amajyaruguru y'isi hariya muri za Romania ni igihe hariho akarengane k'abakristo icyo gihe abo bantu barakubiswe icyo gihe abantu hapfuye abakristo benshi ariko reka mvuge uyu mwanditsi w'icyo gitabo yaravuze ngo bamuvunye uruti rw'umugongo tirigongo inshuro cumi n'ebyiri bakabona bakongera bakamunga bamusaba kuva kuri Yesu ariko aramba haleluya kandi ni wari pasiteri wabo bakagenda bagafata abandi bakabica bakamusiga kugira ngo barebe nimba bamwifashisha ngo adeklare muri iyo guverinema icyo gihe ngo avuge ibyo ibyo nababwiye n'ibinyoma kuko iyo bifashishije intwari bituma n'abandi bose bananira bifashisha uwo mugabo kugira ngo barebe naho amakosa cyangwa se kumukubita inkoni nyinshi babona bari nk'amazi kuri we bakamuvunagura bamuvuna bakagira ngo azihakane kandi niba hari ibintu bibabaje ni ukuvuna ikigufa ariko ngo aratona arakomera haleluya haleluya iyo Yesu ari muri wowe ubintwara bariya ba porukarpe barababwira ngo ntakunda umwami yakana uwo mwana baravuga ngo tumara imyaka 80 haleluya nta gicumuro ndabona kuri uwo mugabo nta n'impamvu yatuma mwihakana iryo ni ijambo rya mbere Yesu iyo ari muri wowe k'ubugingo buzima uhinduka intwari ugira ubutwari imbere y'ikibazo cyose uhuye nacyo ijambo rya kabiri
kumara inyota kiraha mu butwari hari indirimbo yo mu gakiza indirimbo ya 48 ije mvuga ngo nahawe ubugingo buhoraho rwose kandi ubwo bugingo ni Yesu nukuri yinjiye mu mutima wanjye kandi yanshize mu butwari nejejwe n'Imana mu mutima wanjye umuriro w'ijuru urimo sigaye ngendera mu mucyo w'ukuri Yesu umukiza niwe mucyo amena haleluya biravuga ngo amaze kwishyira muri njye yanshize mu butwari Yesu nashimwe cyane ijambo rya kabiri agukore akumara inyota y'ibyaha yose arayikamura haleluya arayikamura iyo ari muri wowe nta yindi nyota y'icyaha nubwo ibyaha abantu bavuga ngo biraryoshye urabiruka ukumva n'iki kibi giteye isesemi Haleluya! Iyo umuntu afite ubugingo buzima icyaha aracyanga n'igisaracyo no kwifatikanya n'abanyabyaha abiki ntabagira inshuti bitewe n'uko yanga icyaha Haleluya! Akumara mu nyota y'icyaha Yesu hari isipuraga hari akwiriwe ajya Yakobo ahasanga umusamariya kazi ngo yaje kuvoma aramubwira ngo yaba wari uzi impano y'Imana n'ugusaza amazi nawe wagusaba amazi y'ubugingo haleluya kandi ngo ayo mazi yaguha yaguhindukira isoko idudubiza kugeza mu bugingo bwawe Yesu nashimwe cyane iyo Yesu ari muri wowe haleluya aguhindukira amazi isoko ukumva niwe wenyine gusa muri byaravuze ngo 23 mu gushimisha ama ngo none ni Yesu aza wenyine haleluya haleluya ajyaga njya kwiribagiye isi mfite inyota nyinshi cyane nabagiye kuba agakamugo nuko nta yabura kiheba none ni Yesu aza wenyine hari n'izina ryemera kuko ubugingo n'umunezero bibonekera muri we amen yes nujye uduhaza haleluya niba utarahazwa na Yesu ndakurahiye na fifti zizaguhaza aya habe niyo wazana ibirayi byose byo mu ruhengeri ntabwo wahaga haleluya ntabwo wahaga niyo mpamvu bazaba bisiga bakanda no kwibibiri haleluya uyu mugabo ni mwiza iyo yinjiye muri wowe akumara inyota y'iza agihindukira iso tutubise Yesu iyo uri kumwe na Yesu neza iyo ufite ubugingo buzima ugera mu gicuku ukaririmba wenyine utaririmba iteraniro uririmbira Imana haleluya uraririmba ukumva indirimbo ko ziritubise ko ziraba The court de la France. Rassot in the side. Hallelujah. The toss in the yard. Le corps, la missile. Yet, can. Rero sin. Lero bakin. Man shin. You won't do you, you won't be mad. Dari. Dari.
Ijambo rya gatatu tugiye kurangiza. Ijambo rivuga ngo aguha amahoro. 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 Pawulo yandika Efeso. Arababwira ngo uwo ni we mahoro yawe. Ubu mugenda mukabona turishimye, tukaririmba, tukanezerwa. Ntimugira ngo ni imitungo myinshi twibitseho. Ni Yesu. Ibintu ni Yesu tubikora. Haleluya! Haleluya! Niwe tubikora. Haleluya! Haleluya! Nuko bimeze. Aguha amahoro. Aguha amahoro. Adaturutse mu bana benshi. Ingumba yabonye Yesu. Ikinezerwa ikarusha ufite abana cumi na batanu. Igira amahoro menshi. Murinzi aravuga ngo sinzibagirwa umunsi Yesu yinjiyemo. Haleluya. Undi muririmbyi wa 74 aravuga ngo kuru njya ngira amahoro. Ayiwe Imana ishimwe. Kuru njya ngira amahoro mu mutima. Yahawe na Yesu umukiza wawe. Hari amahoro Yesu atanga atava mu bana, atava mu madiplome, atava mu bwenge bwinshi. Hari amahoro Yesu atanga. Ni kadite y'amahoro ijiba mu ijuru wiko bw'Imana. Ni amahoro ashongoye. Ni amahoro meza. Ni amahoro ashobora gusetsa umwaka ugashira, undi ukaza ugasubira. Kuko wakiriye Yesu. Ndarangije tuganira amagambo menshi ariko reka ntangize kuri iki gice twasomye cya nyuma. Biravuga ngo mbona ngo intebe ngo mbona bazicaraho ngo mbona ibitabo uwo niyo hari ababivugaga mbona ngo bibumburwa ngo mbona ngo n'ikindi gitabo icyo gitabo ngo ni igitabo cy'ubugingo ngo ngiye kubona mbona ngo rupfu na kuzimu bafatwa bajugunywa mu nyanja yaka umuriro mbona ngo bapfuye bose ngo n'abari bose ngo barazurwa bahagara imbere yanjye ngiye kubona ngo mbona igitabo cy'ubugingo ngo kirabunguwe. Reka mbabwire aba bafite ubugingo gusa amazina yabo nta kibahari ku isi ari mu gitabo cy'ubugingo. Haleluya. Abo bantu baranditswe. Ayo mahoro saha honyine hari ibidutera kugira ayo mahoro. Hari ubwo Imana igitwongora ikavuga ati yemwe nimwishimiye yuko amazina yanyu yanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Haleluya. Reka mbabwire ko ubugingo bukora icyaha nibwo buzagira buteye nibwo buzaha. Yohana agiye kubona abona ngo abanditswe muri icyo gitabo ngo abona bahawe kwinjira muri wa mugabane w'iteka wo kubana n'Imana ariko ngo bataranditswe bafatwa na Satani bajugunywa muri ya nyanja yakumuriro. Reka kugira inama kandi mureke babyire. Niba wikunda anga icyaha. Haleluya. Niba ukunda ubugingo bwawe wanga icyaha. Tugiye kubaza ubungubu ukiranuka benshi kwarabananye, kubaha Imana kwarabananye, ikindi no kwirinda ibibirekada. Ariko abo bantu bose uko bangana birasabwa iki? Tugomba kwiyeza no kwegera Imana ikatubabarira tugakomeza ubugingo. Ndarangije bene data, tugiye gusenga. Hari ijambo ry'Imana se mwumvise? Hari icyo mwumvise? Haleluya. Gutunga ubugingo buzima mu bihe byose. Wakize, wakenye, waburaye, wariye, bagututse, bagukunze, ukakunda, ukabutunga kugeza no mu rwobo rw'intare. Daniyeli arakize. Yesu nashimye cyane. Reka dusenge Imana tubaze niba hari umuntu wakumva akiyemeza rwose. Iyi nzira ni ukwiyemeza, ni ukwiyemeza turebe ku wundi. Reba ubugingo bwawe, ese buracyari buzima? Ubugingo bukora icyaha buzapfa. Rero nta cyaha waba warakoze? Nimba
umva ukeneye amasengesho y'abakozi b'Imana kandi ukumva wareka ibyo zawe uhereye none Imana ikakwandika mu gitabo cy'ubugingo ukaba ufite nationalite y'ijuru Imana ikakubona mu bana bawe uhaguruke wahaguruka ugasenga Imana ntamuntu n'umutsinzwe tujye gusenga Imana rero ubwo rero ni amena ese ntamuntu wabeshye ntabwo na telefoni ujye uyibeshyeraho Imana iguha umugisha nubwo yaguha ukoma amashyi ushimira bariya bahagurutse Imana irabakunda cyane mutambuke hano imbere imyize muze hano abakozi b'Imana basenga nambi reka twunane ubaze umutima wawe ese ubugingo bwanjye ni buzima Imana ibahe umugisha bene yawe abene gutsindwa haleluya amen haleluya amen Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha kandi kumvira Imana ni byiza cyane. Amen. Yimbuzi y'Imana. Zaburisha. Ubugingo bwawe. Hariho n'abaguye. Bavuye mu gakiza bakavuga ngo ntizakwihanganira. Waje ukiyuzuza n'Imana. Ese yaba filimu ureba. Yewe. Niwe ndimo ndikubwira. Ama pornography. Yama foto tunze. Muri telefone zawe wahagurutse ukiyuzuza n'Imana ku Imana igukunda iragukunda cyane ujye gusenga Imana ntujye kuvuga ngo hari ubwo twagize vuba nawe waza nawe waza tugiye iwacu mu ijuru Bose mwisigara gusingiza umucunguzi Bose mwisigara abagezeyo baragwiriye baranezerwa umwana w'intama abandi abakozi b'Imana bagiye guhaguruka kugira ngo basengere aba bamaze kwiza kandi kagumwa umutwaro w'ikore kagusubira nayo umutwaro wawe wageze imbere y'Imana bintu ubutura ku birenge bya Yesu abakozi b'Imana ni guhaguruka Andi kanduwa kutwaro wikore Emera, emera umu kutoro Kutu sawa neki Ia ne abantu benshi bibeshya ibintu bati
ngiye gusenga Imana igira ibyo ikora ibyo koko yabikora kuko Imana ivubira abeza n'ababi yabikora ariko ibirambo ibirabyo ubugingo yabigukorera kuko n'abapagani barabibona ndetse bakanabiturusha bakaturusha amazu meza amamodoka meza n'ibindi byiza ibyo ngibyo bibaho ariko ikijyanye n'ubugingo icyo kigira akamaro ikijyanye n'ubugingo hari ibyo tubona bya bindi bitunezeza tukiri muri iyi si ariko hari n'ibindi tuzabona mu ijuru haleluya ni nayo mpamvu uyu muririmbyi yaririmbye ngo ngo nimuze mwisigara ngo bagezeyo bagize gute yemwe barakwiriye ngo ariko abandi bari hehe ngwino nawe rero ngwino dusenge kandi ijambo ry'imana ryatubwiye ngo tubanze dushake ubwami bw'imana no gukiranuka kwayo ibindi biri mu nzira reka dusenge twere gutinda ariko menye icyo kintu ntiwibeshe ubugingo burashakwa buraharanirwa burashakwa reka dusenge waba ushaka ko tugusengera nawe uze hano cyangwa niba wowe wasengera abangaba haguruka duhaguruke tubasengere haguruka tubasengere niba wumva umutima wawe utagucira urubanza reka dufatanye kubasengera mwigereze tubasengera aba bantu ariko niba wugucira urubanza ngwino tugusengere imana aha hantu hari ibirago byinshi mbese hari umukeka munini hari n'itapi niba ubishoboye waza tukagusengera imana waba uhari reka niwe w'ingingwa ariko ijambo ry'imana ratubwira ngo imana iracyari ku ntebe y'imbabazi iracyatutegeye ibiganza irambuye ibiganza igira ngo ikwakire tubonye mushiki wacu nanone reka duhe imana amashyi menshi cyane reka mabwire ibyo wazana nk'ibyifuzo biroroshye ni akantu gatoya ariko ikintu gikomeye ni iki cy'ubugingo dore ni iki ngiki aba bantu mushatse ibintu byiza niyo mushatse ibintu byiza ngwino nata nawe ngwino nawe nta wundi usigaye reka duhaguruke dusenge imana aha ni ibyo koko duhaguruka urajya ngo tubasengere murapfukama tubasengere se buriya reka dusengere abantu reka tubasengere ariko niba uhari ngwino nawe n'ingoga kwa yesu iki ngiki nicyo kituzana cyane niyo ntego nyamukuru dufite iri teraniro intego nyamukuru ni iyi ngiyi ni uko abantu bamenya ukuri bakizera imana data wa twese bakamenya ibijyanye n'ubugingo kandi ubugingo buhoraho imana nishima cyane ni iki ngiki dukeneye gusenga turasenga hari n'abajya mu butayu bakibabaza birenze ariko ikigendere n'ubugingo buhoraho imana nishima cyane ni uko yaduhaye ubugingo bugize gute imana nishima cyane kabisa nyagasani mwami imana yacu uyu ni umwanya mwiza turi imbere yawe ni n'umwanya mwiza tumaze kumva ijambo ryawe kandi iri jambo rigeze ku mitima yacu kandi iri jambo turaryakiriye kandi iri jambo icyo waritumye ushime yesu yuko rikigeraho kandi iri jambo nimba utitabora nubwo uyu mwanya abantu baba bumvishije ntibahite bumva iby'iri jambo ariko twizere yuko iri jambo rikurikirana umuntu rikamukurikirana rikamuherekeza rikagendana nawe rikagera kuri ya ntego mu izina rya yesu dusengere bene data bashiki bacu bapfukamye ahangaha mu izina ryawe hari ibyo bakiraniwe nawe bakoze ibyaha byinshi bakora ibyangwa n'amaso yawe ariko uyu mwanya bakugarutseho turabasengeye harabakwakire nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe mu izina rya yesu nawe turabasengeye kugira ngo ubabarire mwami imana ufite amazi amara inyota amazi yawe mwami imana ajya tumaraho inyota n'ibyaha byo gukora ibyaha mwami ibyaha bikarangira kuko wongera gushyiramo andi masoko meza adutumiza iteka ryose urakoze yesu urakoze kukugize neza urakoze kubw'imbabazi zawe mwami imikozi yari ibaboshye tunezezwa n'ukwica
biciye mu izina ryawe Yesu ukamutanga amahoro amahoro yo mu mutima haleluya urakoze mana icyubahiro kibi cyawe haba icyubahiro mana dukomeye amaje kuri umwami mwiza amen mwebwe mwari mupfukamye aha ngaha rero reka tubisabire akantu nimunyure hano tujye kubagira inama munyure hano uyu mugabo umaze kutubwiriza ubutumwa bwiza akomeza abagira inama munyure hano rwose arabafasha murakoze cyane Yesu ashimwe haleluya tugize umugisha mbona abakozi b'Imana bari buze nanone kudufatisha ijambo umwanya uri buze mu kanya witwa Murekatete utwitse Kacyiru yabaramutsa Aleluya. Akuze muri Katete ariko nitwa Mukatete ariko niyo wakuta Mutete dusanga bapfa kujyamo gutete tumwihegereje mu izina rya nde Jean Paul nawe noneho rero twese nk'iteraniro muhaguruke twinjire mu mwanya wo gusenga Imana ubu tugiye kwinjira mu mwanya wisanzwe wo gusenga ayi gita Imana 90 reka ngukurikireho kuri Oh,
Usengera ubugingo bwawe, byonye ibikora ubugingo bwawe, urabizi yakugendekeye buri wese mu mwanya wa buri mwumwe wo gusenga Imana, kandi gusenga ni ukuvuga vugira imbere y'Imana, usengera ubugingo bwawe, gerageza kubumbura akanwa, ijwi rigeraho wumva nawe wumva warigeza, ariko ujya imbere y'Imana, uririra ubugingo bwawe, ni umwanya wo kwinginga Imana, ni umwanya wo gusengera ubugingo bwacu. Kandi buri wese agiye kubumbura akanwa ke asenge, iyi mikorofone nayo mu kanya agiye kuyivaho, nanjye hari icyo ngomba kubwira Imana, hari icyo ngomba kwereka Imana, ni mu cyumba cy'amasengesho, mbese buri wese niyirwaneho, yirwaneho, utakire ubugingo bwawe, uborogere ubugingo bwawe, inginga Imana uyereke ubugingo bwawe, muri iki cyumba cyo ku wa gatatu, ugire icyo ubwira Imana ku bugingo bwawe, aho wagize intege nke urahava abizi, uko wacogoye urakuzi, uko wananiwe urakuzi, mumfashije mugahaguruka byambera byiza gutaho, kuko mwicaye mwansinzirana, ariko bumbura akanwa usenga Imana, yewe nibinagukundira utambuke hano utukape, ariko tujye imbere y'Imana, uyu ni umudendezo wo gusenga, ni umudendezo w'icyumba cy'amasengesho, ntabwo ari amateraniro cy'amasengesho, kandi mu cyumba cy'amasengesho umuntu arisanzura, akisanzura akavugira imbere y'Imana, arisanzura agasenga, ndabona abapapa hano baritambuka bapfukama, ndabona abamama batambuka bapfukama, ye ugize neza pfukamira ubugingo bwawe, inginga Imana uyu ni umwanya wo kugira ngo wirwaneho, bumbura akanwa usenge, bumbura akanwa usenge, sengera ubugingo bwawe, hari ibikunaniza, hari ibiguca intege, hari ibikurwanya, nawe birwanye muri kano kanya, ujye imbere y'Imana usengera ubugingo bwawe, ndagira ngo wirwaneho muri kano kanya, uririra ubugingo bwawe, winginga Imana, buri wese atakira Imana, muri kano kanya, iyi ni isaha yo kugira ngo ubugingo bwacu tubwereke Imana, iyi ni isaha yo kugira ngo dusenge, turirire ubugingo bwacu, turirire ubugingo bwawe, turirire ubugingo bwawe, oya ni wowe ku giti cyawe, nusengera ibyifuzo uraba watishe, nusengera iby'akazi uraba watishe, ibyo biraza kugira umwanya wabyo, ariko uyu mwanya ni umwanya wo kuririra ubugingo, uyu mwanya ni uwo kuririra ubugingo, ubugingo nibwo buzabona Imana, kandi baratubwiye ngo urugingo rukore cyane rwo ruzapfa, uko wagenze urakuzi, intege nke wagize urabizi, uko wacumbagiye mu rugendo urakuzi, uko witwara urakuzi, uriyizi ku mivugire yawe, uriyizi ku mikorere yawe, hariya ku kazi uko wirirwa, ubuhamya uhafite urabuzi, ariko ndagira ngo ujye imbere y'Imana, wowe uri kunyitegereza, ndagira ngo ubwire ko uri kubyica, wowe senga Imana, inginga Imana, buri wese aririra ubugingo bwe, twinjire mu mwanya wo gusenga Imana, bumbura akanwa usengera ubugingo bwawe. Tiringa bimana,
Turumva dukeneye imbaraga, turumva dukeneye umuriro,
turumva dukeneye umuriro w'Imana, turumva ko dukeneye ko Imana yongera ikaducana, yongera ikatuvubira imvura. Reka duhaguruke, reka duhaguruke, duhaguruke. Ako karirimbo bakadukirire hariya karavuga ngo mwami utuvubire imvura. Iteraniro twese duhaguruke, uwumva adakeneye izo mbaraga njye icyo sengesho ndakirakaurige binyerekezeho. Uvuga uti Mana oya, mukozi wawe utuyoboye, nuzuza umwuka wera, kandi ndabona uko uzikeneye iyi minsi n'uyu mujyi turimo tunyuramo. Dukeneye imbaraga z'umwuka wera. Haguruka ku maguru yawe rero duhimbaze Imana, turirimba gakeya tuvuge ngo mwami utuvubire imvura. Twagiye aho tuvubire imvura, uko wasezeranye. Ibiganza ni ukunisha wawe.
mu gusenga Imana. Uyu mwami w'ubutagira ibiganza, iki ni ikimenyetso Abisirayeli bakoraga, agaragaza ko badashoboye, ko Imana ari yo ishoboye. Imana ni yo ishoboye kutugarura. Mungura kama usenge. Zakubashisha gutsinda ibigeragezo, zaguteza intambwe aho wagiye usubira inyuma, aho wagiye unanirwa, saba imbaraga z'Umwuka Wera. Bumbura akanwa usenga Imana, inginga Imana, inginga Imana, nagira ngo usenga Imana. Ndatsane mwene Data wamugira ko ni kurukiri, atambuke atuye hano uri gusenga Imana, azamure iki cyifuzo. Keneye kururutswa n'Umwuka Wera, niwe womora inguma, agakiza intimba abari mu mwijima. Uraburindi wabamurikishirije umucyo, abari bagoswe n'ingorane n'ibigeragezo ubasukira ku Mwuka Wera. Mwuka Wera ndakunyote ganze muri nje, unyigishe, umindure, unyiyoborere, weguri byanjye byose, ngenze uko ushaka, Mwuka Wera twibanire. Mwuka Wera ndakunyote ganze muri nje, unyigishe, umindure, unyiyoborere, weguri ryanjye byose, ungenze uko ushaka, Mwuka Wera nyashuti iruti zindi zomisi, imaneko wacu mwiza, abanzi bazaterana bagambiriye kukugirira nabi, Mwuka Wera guhe amakuru. Mwuka Wera ndakunyotewe, winu ganze muri nje, unyigishe, umindure, unyiyoborere, weguri
mwuka wera twibanire mwuka wera ndakunyotewe wiruganze muri nje unyigishe umindure unyiyoborere weguri njange dose Shaka mukawera twibanire mukawera twibanire mukawera twibanire Ah, oh,
nzongera kubabara aho tuzibera iteka tutazongera kubabara tutazongera